uretse covid yadukomye mu nkokora umwaka ushize twari tugeze ku rwego ruzima twari tugeze naho abana bakora drone ariko hari ibikoresho twatumye mu Bushinwa kugeza ubu ntibiratugeraho subiramo ku kantu abana bakoze drone biga gukora drone hano barayigurutsa abana barabibona muri Wisdom School ababyeyi barayibona nanone reka twongere tubasubize mwebwe abari hirya no hino abatameze neza mukomeze mwihangane kandi n'abameze neza mukomeze gusengera abameze nabi. Iyi ni Rawudi TV nanone 250 nkuko mumaze kubimenyera muri kuyikurikirana hirya no hino. Nanone mushobora kudusanga kuri wa eshatu akadomo Rawudi 250 akadomo.com tubandikira inkuru zitandukanye cyangwa se amakuru atandukanye, ndetse uramutse wifuza kutuganiriza ushobora kuduhamagara kuri 0782202072 mu kigo cya Wisdom School mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Nkuko mubona turi kumwe n'umuyobozi umwe mu bazi amateka yacyo kandi akaba agiye kutuganiriza uburyo iki kigo cyatangiye, papasi yacyo cyari gifite cyangwa se niwe wagishyizeho uwatanze igitekerezo cyo gushyiraho creation of Wisdom School, impamvu yazanye icyo gitekerezo. Byose rero ni ahangaha kuri screen zanyu, twizere ko mugiye gukurikirana neza kandi ndetse ubaye ufite n'umwana wawe wifuza ko yagira uburezi bwiza, kuko twanze kubonera ko bubaha Imana ndetse babafitiye byinshi cyane uburyo umuntu ku giti cyiwe agomba kwiyubaha babinyujije noneho mu burezi, umwana agakora yiyubaha ku giti cyiwe akamenya ijambo akwiye gutanga mu buryo bwiza. Akanya rero katangiye n'umuyobozi mukuru wa Wisdom School atangira twibwira, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Nitwa Ndwayesuelia, nkaba ndi umuyobozi wa Wisdom Schools. Yego. Mvuga Wisdom Schools ko ari amashuri menshi. Wisdom School ya Musanze yabyaye andi mashami. Dufite Wisdom School mu karere ka Burera, Wisdom School mu karere ka Nyabihu na Wisdom School mu karere ka Rubavu. Yes. Murakoze. Ati mufite n'amashami menshi mu gihugu, ni ibintu benshi batari bazi. Wisdom ijya gutangira mu by'ukuri yatangiye mu mwaka wuhe, itangira ifite iyihe ntego? Wisdom School yatangiye mu 2008. Yego. Ifite intego yo gufatanya n'abandi banyarwanda gutegurira abana b'abanyarwanda kuba ubwa mbere abanyarwanda bazi icyo bashaka. Yego. Abanyarwanda bazi impamvu yo kubaka igihugu icyo bisobanura. Abanyarwanda kandi bafite ubumenyi ku rwego mpuzamahanga. Yego. Twatangiranye rero amashuri y'inshuke. Burya amashuri y'inshuke ni wo musingi. Igihe umwana mu mashuri y'inshuke adahawe iby'ingenzi agomba kubakiraho, burya n'amashuri ari abanza hari igihe agira ikibazo, kuko mu myaka 3 umwana batangiye kubaza byinshi, ubwenge bwe bushaka gufata byinshi. Yes. Niyo mpamvu rero twatangiriye ku mashuri y'inshuke mu 2008. Gahunda kwari nkuko nabivuze kwari kugira ngo umwana w'umunyarwanda uri muri iyo shuri ryacu, aho umwana koko ufungutse, umwana uzi n'indimi, kuko buriya muri ya myaka niho umwana ubwonko bw'umwana buba bushobora gufata byinshi, bushobora gufata. Mu 2009 ababyeyi baratubwira bati rero imyaka 3 irarangiye abana biga, none biragenda bite, bizagenda bite? Badusaba rero ko dushyiraho amashuri abanza. Ariko ubwa mbere twifuzaga kugira ngo tugire ariya y'inshuke tubanze twamaramo igihe, ariko babona umusaruro wavuyemo badusaba yuko tugira n'amashuri abanza, kuko baravugaga batese umwana narangiza amashuri y'inshuke n'urwego agezeho ese azabona irindi shuri yajyamo. Badusaba rero yuko mu 2009 dutegura amashuri abanza. Mu 2010 niho twatangiranye umwaka wa mbere tugeza mu mwaka wa 4 hano aho mureba, kuko amashuri y'inshuke ari hepfo hariya. Yego. Ayo mashuri
abanza twatangire mu mwaka wa 4 kugira ngo dutegurire abana bacu kuzakora ibizamini tubamaranye igihe kuko twafashe bamwe twabafashe hano hanze ko ntabwo twari tubafite twashoboye kuzamukana naho twari dufite mu mashuri y'inshuke muri la shuri yitwa top rirangiza bajya mu wa mbere ariko twakira n'abandi bana bavuye hanze mu 2012 no twakoze examen cya mbere cya leta mu 2012 dufite abana 60 mu mashuri mu mwaka wa 6 abo bana bose batsinze 100%. Wow. Utsinze 100% twebwe hano muri Wisdom School ni umwana abonye urupapuro rwa Mineduc rwa ministre rumuha ishuri mu mashuri ndatwa muri kino gihugu. Twarakomeje rero mu 2013 twari dufite abana 90 nabo nuko byagenze mu 2014 twari dufite abana 120 tugira umwe nimero ya 4 mu bana b'igihugu cyose. Twarakomeje turakora kuko abana bacu muri bara 10 ba mbere mu rwego rw'igihugu twagiraga wa kabiri tukamanura wa kabiri wa karindwi wa 9 gutyo bigeze mu 2019 tubona umwana wa mbere ku rwego rw'igihugu. Ni ukuvuga ngo uyu munsi Wisdom School niyo yicaye ku mwanya wa mbere mu Rwanda kuko mu 2020 nta kizamini cya leta cyakozwe uwo mwanya turacyawicayeho umwana wawe wa mbere mu gihugu mu wacu n'abandi bandi bagiye bakurikiraho muri bariya 10 twari dufite mu batatu. Mwatangiye ku mubare mukeya from kuri top schools ndetse murinda mugera kuri primary schools mugera no kuri step aho umwana uturutse muri Wisdom School ahagararira igihugu mu bana batsinze neza. Icyo gihe mwabyakiriye mute? Twarabishimye cyane kuko urumva kuva mu 2012 umugambi kwari kugira ngo abana bacu bagaragare ku rwego rw'igihugu ariko nkuko nayivuze Wisdom School ni ishuri rikurikiza gahunda ya leta porogaramu ya leta ariko tukanategereza ko n'umwana wacu ashobora no kujya mu mahanga kandi bagiyeyo kuko nura mwana nababwiye wabaye wa 4 ku rwego rw'igihugu mu 2014 yahise ajya mu Buhindi ubu ni yaba umukobana namusimbukije imyanya myinshi no muri uwo mwaka hari abandi bana 3 bagiye muri Amerika bageze muri Amerika babaha ibizamini babona ko urwego bariho rurenze segonderi ya mbere babe barimo babashyira mu mwaka wa 2 ubu bararangije byanatumye ndetse n'abanyarwanda baba muri Amerika bohereza abana babo hano kugira ngo bitewe nabo bana babonyeyo kuko bagezeyo barabasimbutsa biba inkuru yamenyekana abanyarwanda benshi barabimenya bati burya no mu Rwanda hari amashuri ari ku rwego mpuzamahanga ku buryo umunyamerika abona umwana wagomba kujya muri segonderi ya mbere aruta ubwenge cyangwa se ubumenyi abo bashobora kwigana kamusimbutsa kamugeza mu mwaka wa 2. Ibyo byabaye no mu Bubiligi undi mwana no wagiye mu Bubiligi muri icyo gihe we bamusimbutse imyaka 2 haye byabaye no mu Bwongereza nabo bari 3 babasimbutsa bava mu wa mbere bajya mu wa 2. Ubo rero hari mu bazungu bo iyo hageze ukora ibizamini bikwiriye imibare icyongereza na science na mudasobwa bakareba niba uri ku rwego ruzima bakaguha umwanya ariko babonye urenze kuko babaha icyumweru kimwe bigana n'abandi babona uburyo basubiza babona uburyo ibizamini bya mbere babikora bakavuga ati aba bana barenze bano tubashobora kwigana nabo bakabasimbutsa. Nkuko wari wambajije byaradushimishije kuko nubwo mbere habagaho gutsinda tukabona abana muri bariya 10 ba mbere mu gihugu ariko kubona dufite umwana wa mbere byaradushimishije cyane. Dushima Imana, dushima abana, dushima na leta yacu. Burya leta yacu reka nyishime nge nize mu Rwanda mu gihe gito imyaka 4
amashuri abanza ariko nza guhunga bitewe n'amateka y'igihugu yego ariko icyo gihe uko twari tuzi nuko byagiye bibaho nuko umwana wese ntabwo ari buri mwana wese wapfaga kubona ko ari uwa mbere mu bihe byashize mu gihugu cyacu yego ariko hano umwana wese biterwa n'amanota n'uburyo yakoreye kubona rero ibyo byarabaye kuri Wisdom School tukaba uyu munsi tucicaye kuri iyi ntebe twarashimye ariko noneho nta nubwo byabaye impanuka kuko twarabikoreye abantu tugomba kumenya yuko burya success cyangwa se ikintu cyiza ntabwo ari impanuka yego abantu barabikorera it's not a chance yes niba umuntu ashaka kugera ku bintu bikwiriye ntabwo avuga ngo ejo hazampa ahubwo ibyo ukora uyu munsi nibyo biguha ibyejo niba uyu munsi ukora cyane n'ejo uzakora cyane umusaruro uzavamo ni wa wundi ariko ntabwo uyu munsi wawe umunebwe ngo wibwire ngo reka ndyame ejo hazagira icyo hamba burya umuntu ahabwa icyo yakoreye kandi yakoreye uyu munsi ntabwo ari icyejo murakoze nyuma y'uko tugiye twumva abana benshi bagiye hanze kubera amanota yabo ashimishije utekereza ko ari iyihe filozofi mukoresha mu kwigisha filozofi nta yindi ni uguha abana byose ni ukuvuga ngo niba uyu munsi tugiye kwigisha ikintu runaka topiki runaka haba ari muri siyanse haba mu cyongereza haba hehe urareba uti se muri porogaramu y'u Rwanda ko bimeze gutya muri Amerika bihagaze bite ese mu Bwongereza bihagaze bite mu bindi bihugu bimeze bite ku buryo nubaza ikizamini cya leta kugira ngo abana bacu batsinde burya nawe areba ku isi yose burya ibibazo byinshi ubona atari ibyo biva muri porogaramu twahawe ubona n'umuntu wese ubaza ikibazo avuga ati porogaramu imeze itya ariko wabaza iki kibazo gutya ese byagenda bite bituma rero twe dutanga igihe umwana wacu aza hano aje ku kazi ni ko tubabwira akazi ke nk'umwana nako gukora ko nta kundi ni ukwiga ko ni ukuhe ni ugukurikira mwarimu ibyo tumuhaye akabikora umurimo wo mu rugo tumuhaye akawukora ibintu byose dusabye akabikora ariko nawe tukamusaba tuti soma cyane shaka n'ibindi bitabo usome aho kugira ngo ute umwanya wawe ujya kureba bya televiziyo cyangwa amavideo atagira icyo apfana n'ibyo wiga atagira icyo apfana n'ibyo uzabazwa shaka igitabo usome cyangwa se niba hari ibiri kuvugwa kuri televiziyo runaka bijyanye n'ibintu bizagufasha mu buzima fata umwanya ubikurikire ntute umwanya wo kugira ngo urakurikire imizika ukurikire ibindi videos bitagize icyo amafilime atagize icyo akumare mu buzima ahubwo akazi kawe muri kino gihe nako kwiga kuko televiziyo zizahoraho nurangiza amashuri yawe umaze kugera ku byo wifuza uzagira umwanya wo kubireba cyangwa se nawe ugira uruhare kugira ngo abareba televiziyo barebe ibyo nawe wavumbuye kuko dutekereza yuko kuvumbura ntabwo bisaba ko umuntu ageze yamaze kugera mu rwego rwa universite cya kaminuza ahubwo umwana muto no mu wa mbere yigishijwe yavumbura kuko kuvumbura ni ukuvanga ibintu kuvumbura ni ukureba ibintu iki kintu ngikoze gutya byagenda bite kuko burya kuvumbura bisaba n'igihe umwana wacu rero tumumenyereza kuvumbura kandi kuvumbura nta muntu uvumbura adasoma kuko nta uvumbura ibitarabayeho ahubwo hari ibyabayeho ese nge mbivanze gutya mbihinduye gutya byabyara iki kuko n'abavumbura ntibarangiza iby'Imana yaturemeye muri iyi si ubwenge Imana yaduhaye abantu bose bavumbura burya afata iby'undi yagezeho nawe akongera ku bwenge bwe mu gihe cye n'ibyo yagiye ahabwa ku buryo nawe agenda avumbura icyo ntigeze kuvuga rero ni uko andi makuru natanga ni uko ababyeyi mu 2015 ababyeyi baratwegera baravuga ati ariko se yego nibyo murigisha mukageza mu mwaka wa 6 mutsinda neza cyane ariko se kubera iki mutaduha na segonderi ubu dufite rero amashuri yisumbuye kuva mu 2015 ku buryo tumaze gukora ibizamini inshuro 3 twakira abana bavuye hano badashaka kuva hano muri Wisdom School nubwo batsinze ngo bajye mu yandi mashuri baba bahawe bagakomereza hano ariko twakira n'abandi bandi ku buryo na n'uyu munsi baradusaba bati combinations muzane ndetse n'abasaba bati ese nyuma yaho university bite ariko Wisdom School yo ni indoto kandi ntabwo turota gusa ahubwo turategura
ubu turategura kugira ngo mu myaka 5 iri imbere Wisdom School izaba ifite Wisdom University. Ibyo birashoboka kuko icy'ingenzi nuko tuba tuvuga tuti ni iki dushaka guha abana b'Abanyarwanda, uretse abana b'Abanyarwanda n'abandi banyamahanga bazi, kuko hano dufite abana b'Abanyamahanga benshi, dufite abana bava i Burundi, dufite abava muri Congo, dufite abava Uganda, dufite abana bo muri Central Africa. Abo bose baza gushaka, hari ibyo bashaka, ese nyuma yaho bizagenda bite? Numva nubwo uyu munsi hari kuza abo muri primaire n'aba muri secondaire kuva mu wa mbere kugeza mu wa kane, biranashoboka yuko hazaboneka n'abandi bantu. Uyu munsi hari abantu bari kunyandikira bo muri Denmark, sinzi niba ari Abanyarwanda, niba ari abakereko gusaba imyanya, kubera ko bari gusaba Wisdom School. Ubwo nacyo ni standard nziza. Wenda hari umuntu yishima, ariko iyo wumva abantu bagushaka, kumva umuntu ari muri Denmark ntashaka gukomeza kwiga muri Denmark, kandi wenda yagiyeyo ashaka kwiga ko yagira akabona yuko hari ikibura, kubera ko adashaka kujya Uganda, kubera ko adashaka kujya mu kindi gihugu, kubera ko adashaka kujya mu rindi shuri, akabaza Wisdom School. Nibigaragaza yuko amatunda ava muri Wisdom School, cyangwa uko abantu bagenda bahura n'abana babaye muri Wisdom School hari icyo bababonamo, cyane cyane kuko Wisdom School ifite inshingano 3. Iya mbere ni ukurema umuntu burya Abafaransa bigeze kuvuga ngo science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Ni ukuvuga ngo kuba ufite uri umuhanga ariko nta bumuntu ufite, ntacyo ubukora. Ni ukuvuga ngo uba wiyangiriza, kuko amaherezo ibyo wabuzi nta bumuntu ufite ntacyo byakumarira. Ni ukuvuga ngo ubwa mbere dushaka kugira ngo ese uyu muntu turi kumurema, ese uyu muntu ni umuntu wumva ko ari umuntu, kandi yumva ko yaremewe kugira icyo atanga. Burya buri muntu wese hari icyo atanga. Nawe ubwawe waje hano burya icyo ushaka gutanga, kuba waje kundeba kugira ngo ngire icyo mvuga, burya nawe hari abantu uri bubihe. Hari n'abantu bashobora kugira bati burya Wisdom School nuko imeze, bimeze bite, ese twabigira dute kugira ngo umwana wacu ahagere? Burya hari service watanze. Numva rero abana bacu nabo urebye hano muri kino kigo cyacu uko kingana, ahantu hose hari amakuru tugenda duha abana. Ubwa mbere tumubwira tuti, cyane cyane hari nk'akantu twigisha nk'umwana, ikintu cya mbere twigisha umwana ni ukumubwira ngo ugomba kwiyubaha. Burya utiyubashye ntawe ukubaha. Nubwo wawe umeze uti, wagira ibya mirenge ariko utiyubashye ntawe ukubaha. Ikindi tumubwira, tumurinda ikintu kivuga ngo cheating is a foolish dream. Ni ukuvuga ngo gushaka gutwara ikintu kitari cyawe, cyaba ikaramu, cyaba kreyo, cyaba ifaranga rimwe, ni ubusazi mu bundi. Kuko umuntu wese ushaka gutwara ibintu bitari ibye, ibyo binatuma n'umwana agira umuco wo kuvuga ngo no mu ishuri sinshobora kwiba, niba bambajije ikizamini ngomba kwivana mu bwonko, kushaka kugira ngo ngira amanota ntakoreye n'ubujura mu bundi. Ibyo binatuma umwana yiga no gukoresha ukuri mu byo akora. Usanga abantu benshi ari abajura. Urugero natanga, ari umuntu ushobora kuza akakubwira ati nguze 100 rwose ejo nzakuzanira, ayakugujije atazi ntayo afite, ese ejo azayabyara? Iyo akubwiye ngo nzayabona ejo nyakwiye kuri uyu, akenshi aba ari ukubeshya, kuko niba yashaka uyu munsi kubera atategereza wagomba kuyamuha ejo akayamuha. Ariko ko ashaka kukubeshya, ashaka kukwereka yuko amafaranga nayatwara azaguha ejo, urayamuha ejo bikaba ejo, n'ejo bikaba ejo, ukazasanga ukwezi kurarangiye abaye umwanzi wawe, yakubona akiruka. Abantu bameze batyo burya bo ntibakora business mu rwego rw'isi. Kuko burya muri business urambwira uti aya mafaranga ibi bintu ndabikwatse, ngiye kubicuruza mbivanamo inyungu yanjye, amafaranga nzaguha itariki. Abazi ko ari ubuzima bwawe atwaye. Ubuzima ni iki? Ni ukuvuga ngo nawe kugira ngo wabonye amafaranga cyangwa ibyo bicuruzwa, nuko uba wabikoreye, nuko watanze ubwonko bwawe n'igihe, then umuntu akaza akabitwara. Niba abitwaye agomba kuba umuntu akamenya yuko ibyo bintu atwaye uwo muntu yabikoreye. Aho rero ni urugendo gutanga. N'abana bacu nsho tubigisha bari kwiga nibyo, ariko hari igihe bazarangiza amashuri yabo bakaba muri isi turimo. Ubwa mbere agomba kuba umuntu, akamenya kuvugisha ukuri, akamenya kwiyubaha, ndetse akanubaha n'amafaranga bamutangira, kuko tunamenyesha yuko
amafaranga ababyeyi bamutangira araye Yego. bari bakwiye kuyashyira muri banki akagenda abyara ariko barayatanze kugira ngo umwana aze mu ishuri ateye kuza gupfa kuzerera gusa ahubwo nawe ashakisha uburyo mu bihe biri imbere atazasabiriza ahubwo azakora kuko kubika amafaranga atari gukora ntacyo bimaze umwana akamenya rero ko umutungo iyo yaje hano ku ishuri azana n'umutungo we kuko ntabwo ari iby'ubuntu umubyeyi agomba kugira ikintu atanga ariko nawe agomba kukibyaza iki umusaruro ibyo ari kubona nawe akazagira ate akazabikoresha mu buzima ariyo mpamvu natwe igihe twigisha dutuma umwana ibyo yiga azabishyira mu bikorwa niba yiga ikinyarwanda icyo kinyarwanda kizamumarira iki si ukukivuga kuko ni umunyarwanda wenda abanyamahanga bakiga azagikoresha kugira ngo abe mu Rwanda ariko n'umwana w'umunyarwanda agomba kumenya ikinyarwanda azakoresha icyo kinyarwanda zikoresha iki kubona umuntu w'umunyarwanda ashobora kwandika ikinyarwanda neza aba yarataye igihe cye yarize kuba adashobora kwandika wenda n'agatabo mu kinyarwanda wenda n'ufite impano y'ubusizi ashobora gusiga mu kinyarwanda ni ukuvuga ngo ikinyarwanda kumugirira akamaro kuko yiga icyongereza kizamugirira akamaro niko n'ikinyarwanda kimugirira akamaro niba nigisha imibare ni ubuzima umwana agomba niba avuga ngo rimwe uteranije rimwe iryo rimwe ni iki agomba kumenya umubare awukoresha mu buzima bwe bwa buri munsi ni ukuvuga ngo muri Wisdom School icyo twiga cyose ntabwo cyo kuvuga ngo ndajugunye ndaje nta nubwo rimwe na rimwe tubwira abana tuti mwana we ubwiye ukora ibizamini uzakora niko uzakora ntabwo ambwira ngo uzasubiramo ahubwo arambwira ati ngewe ibyo nize nzabisubiza kuko kuvuga ngo ndasubiramo gusa urasubiramo ni ukuvuga ngo ikizamini nikirangira biribagirana ahubwo ibyo wiga impamvu wicaye imbere ya mwarimu ugomba kuyifata kuko no mu buzima uzabisangayo yes nyuma yo kumva byinshi biranga wisdom cyangwa se bisobanura wisdom icyo iri cyo aya magingo bishobora gutuma umunyarwanda cyangwa se umunyamahanga wese yakwifuza ko umwana we ajoininga university ya Wisdom School byatumye nibaza cyangwa se mbariza n'abandi ngo kugira ngo umwana agire ireme rishyitse aturutse hasi kuri base mufite abamuha uburere baturuka hehe kuko dufite mushobora kuba mufite abaturuka hirya no hino ariko tutazi bashobora yes iyo tuvuga mu Rwanda tuvuga uburezi bufite ireme n'uburere bufite ireme akenshi hari abakunda kuvuga ngo uburere cyane cyane ngo buva mu rugo nibyo ndabyemera cyane ku babyeyi umwana wirwana n'umubyeyi we umwana wirwana na papa na mama ahabwa ubwo burere ariko burya ishuri niryo rya mbere ritanga uburere kuko mu ishuri umwarimu yirwana umwana umunsi wose umubyeyi akazamubona nijoro abana baba muri boarding cyangwa se bacumbikirwa bakazabona ababyeyi babo nyuma y'ukwezi baje kubasura cyangwa se utaje no kumusura akamona nyuma y'amezi 3 cyane ko muri bihe bya coronavirus abana babaye abanyu cyane amezi 5 yose arashoje uyu munsi kuko niyo twatanze indangamanota amezi 5 turi kumwe nabo uwo mwana koko niba yari hano muri boarding nta wundi mubyeyi yabonye uretse twebwe ni ukuvuga ngo iyo tuvuga ireme n'uburezi bifite ireme ni ikintu kiremereye iyo urya ikintu kiremereye niyo gihawe kiremereye gifite ireme nicyo cyubaka umubiri kikubaka ubwonko kikubaka uwo mwana ku buryo azaba umuntu dukeneye mu gihe kiri imbere ni wa wundi hano muri Wisdom School wenda mbivuge nuko dufite icyo twibwira twebwe yuko igihe umwana aba bana bose tubana nabo n'abana bazatuyobora twebwe n'abana bazaba barimo n'abana bazafata kamera n'abana bazaba abayobozi n'abana bazaba depite n'abana bazakora byose bazadusimbura iyo umuhaye bike nawe aguha bike kandi ukazagira ingaruka ni ukuvuga ngo ngaruke ku kibazo wambarije umwana tumuha byose hari n'abatubwira batari ko abana mu bakoresha none se iyo utamukoresheje umwana ni uruganda iyo utamukoresheje akora ibindi uzamufate mu rugo utamuhaye ibyo akora azagukorera byose azamenagura ibindi wenda bikore neza ariko utamuhaye gahunda ngo ibintu abe organize abe muri gahunda ni uruganda umwana we tumuha byose noneho warumbajije none ibijyanye n'uburere
n'uburezi bifite ireme ese abo bantu bava hehe bava mu Rwanda bwa mbere kwanga umwarimu wese aze hano akora ikizamini yego yewe hari n'abava mu mahanga bakaza gukora ikizamini hano bagatsindwa hari abazungu baza bashaka kwigisha hano cyane cyane bava mu Bwongereza hari n'abandi bavuye nko muri Amerika hari n'abandi bava no mu Buraya bumvishe wisdom sinzi uburyo bayimenya bakanyandikira bati turifuza kuza kuba barimu tutera umwarimu wacu akora ikizamini rimwe akavuga ati nshaka kuba volontaire ukiba tubwo volontaire n'ubwiki ariko niba ushaka kuba volontaire ngo nikora ikizamini tukamika ikizamini cy'umunyarwanda icy'umutanzania yakora icy'umuganda yakora icy'umunyakenya yakora icy'umuntu wese ushaka akazi hano muri wisdom yakora tugira n'abandi bava muri West African Community nabo bakaza gukora ariko ntabwo ari benshi batsinda ibizamini byacu ariko abo dufite uyu munsi dufite abavi Burundi dufite abaganda hano dufite n'abanyarwanda umwaka ushize twari dufite n'abatanzania benshi ariko basubiye iwabo ntabwo bongeye kugaruka bitewe na corona iri hano muri make ishuri ni mpuzamahanga bitewe n'uko dufite abana b'abanyarwanda n'abanyamahanga tukagira n'abarimu b'abanyarwanda n'abanyamahanga ariko muri gahunda yacu cyane cyane kuko burya n'abanyamahanga aza ari umunyamahanga azigendera ariko burya iyo tugize amahirwe tukabona umwarimu wacu utsinda ibizamini nubwo atari benshi batsinda turamufata cyane nubwo abuzeho gato tukavuga tutireka tuzamuhe ibyo abura kuko umunyarwanda uha ubumenyi umunyarwanda aba ari accountable ni ukuvuga ngo abazi ko azabibazwa iyo tubwiye abanyamahanga tuti mwigisha abana b'abanyarwanda kuko abana b'abanyarwanda mu gihe biri imbere muzahura nabo arega bwate ko nzahura ko nzabana nasubiye iwacu nzahura nabo he ariko ari umunyarwanda abaza ati uyu ni uzanyobora finally uyu ni uzigisha abana banjye uyu niwe uzakora akazi ngomba gukora uko nshoboye kose nkamuha ibyo akwiriye kubona muri make rero mbere y'uko umwarimu ahabwa umwanya hano akora ibizamini ariko ubwa mbere akigishwa akamenya ikintu cya mbere y'uko ubwa mbere umwana yigira kuri mwarimu imyitwarire imyambarire imiririmbire imirire ibindi byose kuko aravuga ati mwarimu ubwo akora biriya nayo ndabikora noneho icya kabiri ni bwa burezi bufite ireme bucukumbuye yego bucukumbuye ku buryo umwana ikizamini cyose wamuhaho cyava kikava uvuga ngo mwarimu arashakashaka niba ahawe topic runaka yo kwigisha areba mu bitabo dufite hano mu Rwanda ariko akajya no kuri internet akareba ibiriho agashakisha mu bitabo hirya no hino akabaza n'iwabo bibaye ngombwa ati kuri gahunda niki nakongeraho natwe twagenda tukareba tuti ese uyu muntu ari gukoporora gusa ibitabo cyangwa hari ubushakashatsi akora yabikoze rero umwana ikizamini wazana aho wakivana hose kuri topic runaka aba afite icyo yakivugaho na niyo mpamvu nta mwana n'umwe mu bizamini bya leta utsindwa muri wisdom school kuva twatanga ibizamini kuva mu 2012 kugeza uyu munsi haba mu mashuri abanza n'ayisumbuye nta mwana utsindwa kandi koko niyo gahunda ntari impamvu yo gutsindwa reka niho umwana araje kwiga agomba kwiga kese afite ikibazo cyo mu mutwe afite ikibazo cyo mu mutwe nacyo ubwo ni uburwayi nabwo buvurwa bibaye ngombwa bushobora gukira ubwo uwo tumurangira ahantu agomba kujya ariko umwana twemerera ngo yige muri wisdom school ubwa mbere nawe akora ikizamini uko mwarimu akora ikizamini nawe aragikora kwa ngo tumenye ese umwana aje ameze ati ese ibyo tuzamufashamo nibi hari uzashaka kujya mu mwaka wa 6 primaire yakora ikizamini ukabona afite nivo urwego rw'umwaka wa 4 tukamusubiza iyo hasi kwa ngo tumufashe kandi uwo mwana usubiye hasi niwe wanda kubita ikizamini cyo mu wa 6 ni muri babandi tubona ba mbere baduha amanota kuko burya hari igihe abantu bifuza ngo umwana azamuke ntabyo afite ngo ni mukuru nta myaka n'imwe umuntu atajya mu ishuri na hano umuntu aje afite imyaka 30 nshaka kujya mu wa mbere tuzamushyiramo apfa kuba ashaka kwiga ikingenzi nuko tureba tuti ese ubumenyi bwawe bugeze hehe tuzongera ubungana iki ese urwego ugiye kugeramo ese turugushizemo birashoboka ko ushobora kujyana n'abandi ibyo turabikora ikindi cya gatatu rero wisdom ifite muri gahunda nababwiye ibintu bitatu icya mbere ni ukutuma umuntu aba umuntu to be human ukamenya n'impamvu uriho si serving n'umuntu wese uziga akazagira
amashuri arenze ntacyo amashuri azakumarira udafite gahunda yo gukorera abantu, yo gutanga service, gusangira n'abandi ibyo wahawe. Ni icyo kintu icyo binajyana n'ikinyabupfura, kijyana no kubaha, kijyana no kumenya no gukunda igihugu cyawe. By the way, buryo utagikunda ntiwagikorera, kandi kugikorera ni ugufasha, ntabwo gufasha ubutaka, ni gufasha abanyagihugu, abantu barimo dutangira ku bana tukazamura. Icya kabiri nasobanuye n'ibijyanye n'uburezi, aho tutamupfunyikira amazi, tumuha byose, tugafata umwanya tukamuha package. Icya gatatu nuko duhatira umwana kugira ngo ibyo wiga uzabishyira mu bikorwa, ubikore mu bikorwa. Nk'uyu munsi amashuri ahagaze bigenda bite? Tuvuge nka mbere, urugero natanga nuko nka mbere ya covid nk'abana mu mashuri yisumbuye bize gukora ibyo biga muri chemistry, biology, babishize mu bikorwa, ndetse na physics, aho biga gukora amasabune, yaba ari amasabune akomeye, amasabune y'amazi n'ibindi byose bize byo guteka. Muri kiriya gihe cya covid hari abana bakoreye amafaranga gukora amasabune y'isuku. Hari abana batubwiye ko iwabo muhira batenda bajya kugura amasabune, abana bayikorera iwabo. Icyo kintu rero burya ibyo twiga byose haba mu rurimi, haba n'ibindi byose, ni ngombwa kubishyira mu bikorwa. Nanone na gahunda ya leta yacu, iyi porogaramu bise learn by doing, iyi curriculum yitwa CBC, competence based curriculum, nicyo tuganishaho tukinatangira, nicyo kugira ngo umwana ibyo yiga bishyire mu bikorwa, kuko niyo mpamvu kuko usanga kera muri masystem yagiye abaho, usanga umuntu afite diploma ariko wamubaza uti nyabuna ngaho content none washyira no mu bikorwa. Hari wakubwira ngo ngarurira ibyo naguhaye kuko yabifashe umutwe akabikugarurira, ariko se niba ufite mu mutwe bikumara iki mu buzima? Ni ikibazo kubona umuntu yarize. Njya numva ngo hari abashomeri benshi, umuntu akiga ubuhinzi ariko akirwa ashakashaka akazi, kandi hari ubutaka mu Rwanda bwera kurusha ibihugu byinshi, nka Israel ifite ubutaka buri semi desert butafite ibyatsi nk'ibi. Abantu bajya kwiga ubuhinzi, kandi twebwe dufite ubutaka bwiza, ugasanga umuntu wize ubuhinzi nta kintu avanyemo. Ugasanga umuntu yize ibijyanye n'icungamari akirwa asabiriza ati, ukibaza se koko ibyo abantu biga, ibyo abantu bize, kubera iki nta bushobozi bafite bwo kubishyira mu bikorwa. Twashatse rero kugira ngo at least umwana uvuye muri wisdom school icyo yize agishyira mu bikorwa, ate kumara umwaka yicaye ku ntebe, umwaka nurangira umuhi ikizamini wenda gitsinda ariko nagera mu rugo ate kugikoresha, cyaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ati dukora ibishoboka byose kugira ngo ibyo package umwana tumuhaye nasohoka hanze ayishyire mu bikorwa. Abadukurikira inshuti zacu, nk'uko mubibona, iyi ni garden nziza iri muri wisdom school. Ni ahantu wa mwana umubyeyi yohereje, aho yongera gukora refresh, akongera agasoma akiyibutsa buri kimwe cyose. Hari fresh air, aho umwana yongera kubona new oxygen muri no wisdom school. Mu myaka yo hambere twagiraga ikibazo mu gihugu cy'u Rwanda, aho wasangaga nta munyarwanda n'umwe ushobora gusohoka hanze ngo abe yahagararira u Rwanda mu buryo bwa job seeking, cyangwa se muri ekonomi niho bavuga ngo brain drain, gutanga ibyo yigishijwe mu Rwanda. Uyu mwana muri kumuha ubuhe bumenyi noneho kugira ngo azajye hanze akompete n'abo hanze kandi abe ahize abandi? Murakoze cyane. Nigeze kubikomozaho gato. Program yacu ni hybrid, ndetse na leta y'u Rwanda nta n'ikiri gushaka gukora. Icyo tuvuga hybrid ni ukuvuga ngo hari program y'u Rwanda aho ukareba n'ibindi bihugu. Niyo mpamvu nakubwiye nti umwana ujya muri Amerika avuye hano muri wisdom school bakamukubita ikizamini, ni ukuvuga ngo ntabwo ikizamini bamuha kiba gikurikije porogaramu y'u Rwanda. Nko muri Amerika buri state yose ifite porogaramu yayo, curriculum yayo, kuko ibitabo byabo dufite bibigaragaza. Ni ukuvuga ngo umwana ahabwa ibibazo yabageze mu Bwongereza, yabageze nabo dufite muri Australia, nabo bagenze gutyo bagiye basimbura. Vuga nta mwana wacu usubira inyuma.
impamvu ni ya indi hybrid nababwiye dufata nka topic imwe nka program imwe tukavuga nk'imibare mu Rwanda umwana uri mu wa kane primaire mu Rwanda program ni iyi tukayireba ukayikompara ukavuga ati se muri Uganda bimeze bite muri Tanzania bimeze bite muri Kenya bimeze bite mu Bwongereza bimeze bite muri Amerika bimeze bite urumva kuba ufite computer kagira internet ntubyaza umusaruro ngo umenye ibyo abandi bakora cyaba ari ikibazo iyo tubonye yuko hari akantu muri program yacu dufite tugashyiramo ku buryo umwana agiye gukora ikizamini cyo kujya mu wa gatanu muri Amerika primaire aba yarize program yose mu wa kane ari yacu mu Rwanda kandi iyo mu Rwanda nayo iri ku rwego rwiza usanga rwose nta byinshi usanga ndetse hari naho turusha mu bihugu bimwe byo ku isi tuvuga ko byateye imbere hari program y'u Rwanda iyo urebye usanga hari ahantu iri hejuru tuvuge nk'abana bamwe bavuye muri Amerika ndetse no mu Bwongereza kuko iyo dushaka kugeranya dufata imibare tugafata icyongereza tugafata science tugafata na computer kuko namaze kwivuga hari ahantu ureba nk'abana bavuye muri Amerika hari waje yari mu mwaka wa kane tumushyira mu wa kabiri ariko twajya kwiga biology butabire akavuga ati nge sinjyamo twazana icyongereza akaza avuga ariko adashobora kwandika yego yamaze umwaka hano ari ibyo akora gusa ariko at least kuba yaramenyereye yarageze hakinjira no mu ishuri ubu iwabo batubwira yuko batwandikiye yavuye hano afite discipline ubu ni uba mu bambere iwabo ibyo nshatse kuvuga rero ni ukuvuga ngo gutegura umwana w'umunyarwanda kuba ku isi iyo niyo nshingano dufite kandi ntabwo ibyo dutangiye ubu twabitangiye kera kuko nababwiye abana benshi bari mu mahanga banaza no kudusura benshi abarangije nk'abarangije kuko kuva mu bihumbi 2012 urumva iyo myaka 8 benshi bari muri universite hari abana b'abanyarwanda bagiye baza kudusura batubwira ati tugeze ahantu baza no kudushima ndetse banaganira n'aba bana bagenzi babwira bati rwose mushyiremo imbaraga Wisdom School iri ku rwego mpuzamahanga ndetse baravuga bati narenze kuko sinavuga ngo turenze abandi ariko uburyo abana bava hano abenshi ntibatekereza ko ariko bakora bageze ndetse n'abagena hano mu Rwanda abana bacu aho bari hose bihagazeho keretse ari umwana ugeze akiyangiriza ariko umwana ushaka kwiga akurikije gahunda twamuhaye kuko tunamenyesha yuko burya umwana ni witeganyiriza hazaza icyo umubyeyi akora amwishyura amafaranga ariko umwana agomba kumenya ati nzabiki kandi icyo wikoze uyu munsi nicyo uzaba wigira umuntu ukora uzaba umukozi wigira umunyabwenge uzaba umunyabwenge wigira umuswa uzaba umuswa twebwe nta muswa uba mu bantu nta muswa ubaho kuko buri muntu wese afite urwego rw'ubumenyi afite twe rero ubwo bwenge bw'ubumenyi umwana aba afite twuririraho tukagenda tukavumbura mu bwonko bwe hari ahantu wenda umuntu ashobora kugera ntahure n'abarimu bavumbura mu bwonko bw'umuntu ugasanga hari imyanya y'ubwonko isinziriye twe tugerageza kuyikoraho kugira ngo icyo umwana azanye tucyubakireho kandi kimugirira akamaro tukiri aho ngaho ku ireme ryiza mutanga ku bana b'u Rwanda ndetse n'ab'isi yose ubona ari ibihe tandukaniro Wisdom School ifite umwihariko wayo ukompeyarinze n'ayandi mashuri burya iyo ugiye kwigereranya n'abandi uwo muco muri Wisdom ntituwugira twe dukora ibyo dukwiriye gukora ahubwo abantu bakaba batugereranya uzabaza ahubwo uzagerageza ushake nk'ababyeyi bafite abana hano cyangwa bagize abana hano bazagusobanura kuko icyo tuzi dukora icyo dushoboye twakora byose ntituri Imana ntiturema uretse wenda ko turema mu rwego Imana yaduhaye kuko niyo umwana aje adasobanutse adafite gahunda mu buzima ukamuha gahunda hari ikintu wamuremyemo kuko burya umwarimu afatanye n'Imana kurema umuntu nawe ubwawe ujya mu ishuri ntabwo ari ababyeyi baba bakwigishije gusoma no kwandika nanjye niko byagenze umwarimu rero wampaye ibyo burya afatanyije n'Imana icyo dukora rero dukora ibyo dukwiriye nkuko nabisobanuye hanyuma abatuzanira abana nk'abana dufite uyu munsi ni barumuna
b'abana banyuze hano cyangwa se ni bene wabo ni abavandimwe ni inshuti z'abantu banyuze hano Yego. abanyuze hano nibo batuvuga ntabwo umunsi nakwivuga rero icyo nkora icyo nkwiriye gukora nta nicyo mbwira abarimu dukorana ukabwira nti rero nukora ukumva ko wakoze ibyo ukwiriye gukora ujye uryamusinzira ubwira Imana uti Imana urakoze cyane nushaka unyitse kuko nakoze ibyo nkwiriye gukora kuko byaba ari akaga umuntu abaye mu isi akiyemeza gukora akazi akaba umunebwe impamvu abantu benshi badashaka gupfa batanifuza niyo urupfu ruje ukabona baratitira nuko batakoze akazi kabo neza ariko ngewe iyo nabyutse mu gitondo saa 11 mba nabyutse ngakora akazi nkwiriye gukora nkageza saa 3 imirimo nari napanze nayikoze mbwira Imana urakoze cyane reka nsinzire ndyame ninshaka mfe kuko nta muntu uvuge ko nawe umunebwe kuko kumunebwe ku kazi ni ubwanzi bw'igihugu yego niko ncita kwanga igihugu ni ukuvuga ngo hari ikintu hagomba gutanga kigafasha umuntu urakimugomye kuko abaye umunebwe then uwo muntu icyo yagomba kuzaha igihugu ejo ntabwo azagitanga kuko wanze kugitangira igihe ariyo mpamvu mbwira n'abantu bose twaba twebwe abarimu bandi barimu mu yandi mashuri buryo umwarimu usinziriye akajya kuryama atanejejwe n'umurimo yakoze aba yibye igihugu aba yishe igihugu kuko ibyo yagomba gutanga ntiyabitanze yego ati umwana udashyize ibyo yize mu bikorwa ntabwo aba akoreye neza igihugu mu magambo makeya ari na mwarimu bwe yego ikibazo cya nyuma tugana ku musozo cyangwa se bimwe mu tuntu n'utundi ni ryari uzamubwirwa ni mu buryo uzamenya ko uyu mwana afite iyi mpano runaka ko tubona impano zo kuririmba impano zo kubyina uzabwirwa n'iki uyu mwana afite impano yo kuririmba murakoze cyane iyo umuntu yigisha iyo twigisha tujugunya ni nko kujugunya imipira mu kirere buri wese agasamuwe ariko kareba uti hari uzi gusimbuka neza hari n'ubona akawusuzugura hari igihe tuvuge wenda nko mu rurimi hari igihe umwana yumva ko kuvuga bitari nta mpamvu n'imwe ariko ukamwigisha ukamufasha kuvuga ibizamufasha ariko hari undi wigisha kuvuga ukabona niwe wambere ushaka kuvuga ni ikihe kintu wamufasha kugira ngo uko kuvuga kwe kuzamugira akamaro mu buzima kandi kugira akamaro kugira ngo bimugire akamaro mu buzima niyaga no kuvuga ngo ibyo mfite ndabitanga wajya mu mibare ukabona hariho abana babagenda buhoro ukabona undi arihuta cyane wajya muri science ukabona bigenze gutyo wajya no mu ndirimbo ukabona umwana arabigaragaje aho rero turavuga tuti uyu mwana afite impano niyo mpamvu hano muri Wisdom School dufite clubs dufite clubs yewe dufite na radio niba tutaragera kuri televiziyo tuzagusaba wenda uze kudufasha gushyiraho televiziyo ndabona ifite televiziyo ariko dufite radio nubwo uyu munsi tavuze nuko uyu munsi turi gusezera ariko buri munsi mu masaha yose ya break yo kuruhuka iradiyo ibivuga abayikoraho ni bande ni abanyeshuri bari muri club ya media. Very good. Iyo tuvuga club ya media harimo kwandika inkuru, harimo kuvuga inkuru, hari uwandika, hari uvuga. No muri media hari n'abatekinika. Umenya kuorganizinga kuri radio, umenya gushiramo indirimbo, umenya kumenya uburyo abikora. Abo bose dufite hari n'abana bifuza gufotora. Dufite kamera nini cyane hano. Abana tubwira tuti ni dufite umuntu bigisha gufotora akabaha amanota. Iyo hari club imeze gutyo. Dufite club ya science, dufite ama club ageze kuri 7 hano. Ku buryo buri muntu wese, buri mwana wese impano yumvamo ajyamo kugira ngo at least agerageze kugira icyo azamura mu byo yiga, ibyo yiga abikoreshe hariya. Kuko niba uyu munsi nk'abantu ba club yo muri science ubu sige mbona bakora ibintu wenda bitamwiga muri karikaramu nko mu minsi ishize bakoze amata bakora omo, iyo omo abantu bagura bo babikora gusa nta byuma bakoresheje amata, hari uburyo bayakoze barayumisha ahinduka omo, sorry ahinduka paoma, ahubwo ahinduka nido. Ahinduka nido akaba yanywebwa cyane bakashyira mu cyayi bikamera nk'uko nido imeze. Ariko ibyo babikoze muri club yabo.
uretse n'ibyo biga byo gukora amasabune n'ibindi gukora amafumbire bayakora hano ari urabona jardin zacu hano zose uzazengurutse ntabwo ari izindi mvaruganda dukora abana barabyikorera hano barabyikorera mu butabire buri mwana wese arahanyura ku buryo rero nubona urabona turanahinga nta kintu gipfa ubusa nubwo jardin ni ngari cyane niyo kuruhukiramo ariko impande hose hari ubutaka tuhashyira ikintu kugira ngo n'umwana uretse hano ugeze hari ku ishuri ahantu hose arahinze tunamenyesha yuko ikintu cyose umuntu afite yakibyaza umusaruro yes umuntu wese icyo afite agomba kukibyaza umusaruro dushimira abanyeshuri ba Wisdom School ku mpano bagiye bafite batandukanye twumvise ko bashobora gufata amata bakayumisha cyangwa se bagafata omo bakayihinduramo ikindi kintu bagakora amasabune muri aka kanya ushobora kwibaza cyangwa se umubyeyi uri hirya no hino ashobora kwibaza ngo mu myaka 5 Wisdom urayibona ku ruhe rwego uretse covid yadukomye mu nkokora umwaka ushize twari tugeze ku rwego ruzima twari tugeze naho abana bakora drone ariko hari ibikoresho twatumye mu Bushinwa ubwiza ubundi biratugeraho subiramo kanunga abana bakoze drone biga gukora drone hano barayigurutsa abana barabibona muri Wisdom School ababyeyi barayibona ariko kugira ngo tubone nk'amababa hari utumashini utumashini tujya mu mababa hari utubatiri tunyuramo twadutumye mu Bushinwa muri kiragiye cya covid turatangira itayinjiramo ibintu birazimira nuko wenda ndavuga nkako kantu n'umwana azi uburyo drone ikora cyonyine kuba azi uburyo drone ikora ashobora kuyikorera ubwe igihe kigeze afite ibikoresho ni ukuvuga ngo muri Wisdom School mu myaka 5 tubona urumva twatangiye ejo bundi nyuma ya covid mu kwezi kwa 11 twongera gusubiramo amasomo abana twongera kugira ngo tubashyire muri mood bumve ko ari abanyeshuri kuko hariho n'abaje rwose baribagiwe arabaje baragize n'indi myitwarire idasobanutse bitewe ni hafi umwaka bari iyo rimwe bamwe badafite n'ababyeyi cyangwa se bari ahantu byari ibibazo ubu kuva mu kwezi kwa mbere twatangiye kongera gushyira ibintu mu buryo ariko mu myaka 5 nzi ko Wisdom zaba hari ibintu byinshi yavumbuye niyo mpamvu hariya ntabwo ari ahantu henshi muri Troncome uhabona laboratoire hari laboratoire umushaka murayisura dufite laboratoire 3 kandi abana binjiramo tunateganya yuko n'abana bo mashuri abanza atumva laboratoire ngo yibwire mu nikindi kintu kuko niba mu mashuri abanza bashaka kwiga ubutaka turabuzana tukabushyiramo akamenya itandukanye y'ubutaka atangwa ngo bizane mu ishuri ahubwo akambara umwambaro wo kujya muri labo akamenya ko muri labo ushobora kwicaramo ukavumbura kandi ukavumbura ukurikije ku byavumbuye nk'uko namaze kubivuga niba nko kuva mu mwaka wa 4 primaire aho science bitangiye gufatika neza ashobora kwicara muri labo akagira ikintu akora agakora ku butaka wazana ibumba agatandukanya ibumba n'ubutaka wazana umusenyi akatandukanya umusenyi n'ubutaka wazana ubutaka bufite kuko tugomba no kuzapima ubutaka kwa ngo umwana amenye ubutaka bufite ifumbire kubakishwa n'irihe ku buryo ibyo bizagerwaho uvuga ngo iyi labo dufite iyo labo nyine ya science ariko tukagira na labo y'indimi kuko hano twiga indimi 5 ikinyarwanda ni icyacu umwana agomba kumenya ikinyarwanda kuko ni ururimi rw'akarumenya neza akarwandika neza akamenya kugisoma neza akamenya kukivuga ariko akamenya noneho nuko ashobora no kwandika n'igitabo mu kinyarwanda twiga English icyongereza icyo cyo kuko kugira ngo ushobore kujya hanze ushobore kuzakora competition kuko ugeze kubivuga ushobore kuzatanga n'ibyo ufite mu bindi bihugu kuko ntabwo dutegura umwana w'umunyarwanda kuba mu Rwanda gusa anaje mu Rwanda nave nigire mu Rwanda ajye hanze ahahe agaruke yateza imbere igihugu cyamwe kandi guhaha rero ntabwo azajyana amafaranga ahubwo azajyana ubwenge bamuha amafaranga abugurishe
n'icyo azacuruza content afite. iyo content agomba kuyisobanura, ntazayisobanura mu kinyarwanda, azayisobanura mu cyongereza. Yego. Nagera no mu Bufaransa hari amahoteli menshi nagezeyo adakoresha igifaransa cyabo, hari n'amashuri menshi baravuze bati natwe igifaransa ntikizadutunga, reka natwe dushyire mu icyongereza kugira ngo abana b'Abafaransa nabo baje ahandi bashobore guhaha. Twiga icyongereza rero kugira ngo umwana wacu, kandi noneho n'u Rwanda rubishyizemo gahunda cyane, kuko kuva mu wa mbere kugeza mu mashuri kuzamuka ni recommended, kuko hano iwacu umwana turya mu cyongereza tukakina mu cyongereza, kugira ngo umwana koko ururimi arwumve. Kuri ururimi ni umuco, niho ushobora kwiga umuco w'abandi, ugomba no kumenya amagambo atandukanye uburyo bwinshi, ku buryo nugerayo batazavuga ikintu ngo wibaze ngo iki kintu ni iki. Twiga igifaransa nacyo, kuko hari ibihugu bivuga igifaransa, umwana w'umunyarwanda utamubwira ngo bonjour ngo yibaze ngo ni ibiki, cyane ko n'ababyeyi bacu benshi bazi igifaransa, nk'uko dufite n'abarimu bava nk'i Burundi, nk'umwarimu wigisha hano w'umurundi, n'abakongomani ni igifaransa ubundi bigisha. Muri Wisdom zose twigisha mu gifaransa, twigisha igiswahili kuko turi muri East African Community, ashobora kuva hano akajya Uganda, Kenya, Tanzania, azakoresha nagira Zanzibar azakoresha igiswahili, ndetse yize n'igiswahili ashobora no kumenya n'icyarabu, kuko mu cyarabu harimo igiswahili, ndetse no mu giheburayo harimo igiswahili gike. Nanjye nagize amahirwe yo kwiga izo ndimi zimeze gutyo. Tukiga n'igishinwa, indimi 5. Impamvu turi mu gishinwa naho no kubera iki, nuko abashinwa bari ku isi barenze miliyari 1.5. Bafite imishinga myinshi, kugira ngo umwana wacu azagurisha ubwenge bwe, nuko ashobora kuvugana n'umushinwa, kuko abashinwa benshi ntabwo bazi izindi ndimi. Abenshi mu bafite izi companies, abenshi bavuga igishinwa, nasuye Ubushinwa inshuro nkenye, ariko abacuruzi bakomeye babandi bafite ubukungu bw'Ubushinwa bivugira igishinwa. Twavuga tuti rero niba ujya muri Amerika ugasanga hari amaduka arimo abashinwa, wajya mu Burayi ukabasangamo, wajya ku isi yose ukabasangamo, no mu Rwanda barimo, kubera kuri ururimi tutarwiga, kugira ngo wenda tutegure umwana uzifuza kuba umucuruzi najya mu Bushinwa ntibamwibe. Kuko hari uburyo nk'abanyarwanda benshi bajya mu Bushinwa akiga igishinwa akabayo, kugira ngo azabe interpreter, azabe hagati y'umushinwa n'umunyarwanda. Ariko ni ngombwa uri hagati umuha ifaranga, kandi wenda bashobora kumubwira ibihumbi 10 akavuga ibihumbi 100, ariko ushobora kwivugana n'umushinwa mugera ku rwego rwiza, ku buryo munegosiya, ku buryo negosiyasiyo zanyu, ibyo biganiro byanyu bigera ku musaruro mwiza, ntuhendwe, kandi noneho nawe ntashobore kukwiba, bitewe nuko nuriya ashyira hagati nawe aramwishyura, bigatuma igiciro cy'ibintu agenda akizamura. Abana bacu rero bava muri Wisdom School ashoboye kuvamo mu buzima bwe. Nko muri Canada hari ama street menshi usanga ari abashinwa bacuruza, utazi igishinwa ukaba nta kintu wagura neza bataguhenze. So niyo mpamvu rero twavuze tuti reka n'abana b'Abanyarwanda, kuko ntabwo tubafungira mu Rwanda, ahubwo leta yacu yafunguye amarembo, abana bacu aho bazajya bagahura n'umushinwa bazashobore gukorana nabo business, kuko ntabwo dushaka ngo abantu badukoresha, ahubwo dushaka ngo dukorane nabo. Burya sinabyiza ngo umuntu wemere ko abana b'Abanyarwanda bakoreshwa, ahubwo ntibakorane business n'abantu, kuko iyo umuntu avugana nawe akumva mu bwonko bwawe ko uhagaze, aravuga ati uyu muntu twakorana. Ariko iyo asanze iyo avuga nawe ntibishoboke, birananirana. Urugero, nigeze gusura Turukiya nk'inshuro 3, ariko umunsi umwe mpura n'umusore mwiza cyane, ariko uzi ururimi rw'Iturukiya gusa. Kugira ngo numvikane nawe, yabanze yashaka undi muntu, uwo muntu ngomba kuvuga mu cyongereza akamubwira mu rurimi rwawe. Yigira no kunjyana gusura amaproje akomeye yifuzaga kuzana mu Rwanda, kugira ngo dukorane, tugenda tutanavugana, tukarabana mu maso, agaseka nanjye ngaseka, nkamwandikira mu cyongereza nkumva shwi ntacyo azi, nawe akaba adashobora kuvugana nanjye, aranyereka, turangiye turataha, kugira ngo tujye muri resitora. Byabaye ngombwa ko ahamagara uwo mwene wabo, kugira ngo menye uburyo ndi buryo iwabo, ntarya ibyo ndakwiriye kurya. Ni wa muco twigisha abana b'Abanyarwanda, ntibakwiriye kurya ibyo ari byo byose ngo tugere mu mahanga dupfe kurya, kandi uvuga ngo
ugiye buryasaze arazirya byose akazimara kandi umunyarwanda adakwiriye kwiyanduza muri urwo rwego. Icyo nshatse kuvuga ni uko uwo mugabo twaraganire tugera ahantu mvuga nti tugiye gukorana, ntabwo no gukorana n'amabanki yacu kugira ngo turebe uburyo namwohereza amafaranga none tugatangira gukorana. Ariko bigeze kuri wendo hagati twagera namubwira ibintu akamubwira ibintu, namubwira amafaranga agakora nk'inshuro 3, hanyuma uriya mugabo tunanirana gutyo kuko naramwandikiraga ntiyumve, yanyandikira akandika mu rurimi rwabo simbyumve, nta muntu hano mfite wo kubisobanura. navuze nti rero yego abaturukiya bari kuzamuka nibo baha ibintu Ubwongereza n'ibindi bihugu byose biri hariya, ariko bareba Ubushinwa bwo bwuzuye mu isi. Cyangwa tuti rero reka dutangire ku Gishinwa, ariko hari n'urundi rurimi rundi twabona rwatugira akamaro ku bana bacu turushyiramo. Nshatse kugaragaza yuko umwana wacu ntabwo tumutegura kuba hano, kandi burya impamvu hari bavuga ngo indimi 5 ni nyinshi n'uwagira 10 zamugira akamaro. Icy'ingenzi uri mu muntu arwiga kugira ngo agirate rumugirire akamaro, ashobora gukora communication, kandi business yose mu buzima ni communication, nta kindi kirakirabura. Iyo nta communication ihari tushobora kugaragaza ibyo wumva n'ibyo ushaka n'ibyo wifuriza abandi. So abana rero tuzi uko ubwonko bw'umwana iyo buhaye byinshi birakira. Kuri uyu munsi nawe ubwawe ibikugize uyu munsi nibyo wize kuri umwana, ntabwo ibyo wize ugeze muri university cyangwa muri secondaire. Ira foundation bitwita primaire, ababyise primaire niyo fondation nyine. Iyo fondation nko kubaka inzu ya etage nk'iyi ugashyiraho utubuye tw'amanyanga ntushyireho ibirenge bikomeye, then nubwo wakubakiraho ibindi bintu byiza cyane amaherezo bizameneka. Na niyo mpamvu na Wisdom School kibaho, gahunda yacu kwari ukugira primaire gusa kugira ngo twubake fondation abandi bazubakireho ibindi biremereye, bazasanga fondation yacu iremereye. Umwana we tumuha byose ngo nigeze kubivuga, icyo dushobora turakimuha, nta na kimwe tumwima kugira ngo nawe azabone ibyo atanga. Yego, muri make umubyeyi wese uri kurerera umwana we hano ashobora kuba yumva ibikuvuyemo. Mu masegonda 10 niki wabwira umubyeyi urerera ahangaha, cyangwa se niki wabwira nanone umubyeyi wifuza kuzana umwana we? Umubyeyi urerera hano we yamaze kumenya ibyo umwana warya hano, nta nicyo nanamubwira no kumushimira. Ndamushimira ko yaje, ahubwo narebe ko ibyo ndi kuvuga ari ukuri. Niba hari ibyo tutarageraho nawe yumvise kandi yifuza ko tugeraho, nabitubwire. Kuko urumva ntabwo byose duhita tubitanga, titwigisha Igishinwa ngo uyu munsi umwana abe agifite. Kuri uyu munsi dufite agatabo k'abana batangira, ni ukuvuga ngo umwaka utaha tuzazana nivo ya mbere, kuko Igishinwa kigira levels 5, inzego 5. Urumva rero ibyo turi gukora turagenda tubikora buhoro buhoro, iyo niyo gahunda. Ahubwo umubyeyi uri hano nadufashe tugere ku ntego. Umwana we nawe amutegura, uko umwana we mutegura nganira nawe buri munsi, nawe mbere yo kumwohereza mubwira ati mwana we ngushaka umusaruro, gushaka ngo uzabe umwana ufite akamaro igihugu. Kandi kugira akamaro igihugu ni uko ubwawe umenya icyo ushaka, kandi akamubwira ati icyo wigiriye umunsi nicyo uzaba cyo ejo. Nuba umwana usobanutse uyu munsi, ejo uzakomeza kuba usobanutse. Ntabwo wategereza ngo ejo bizaguhindura. No ku mubyeyi yego wifuza ko umwana we yarererwa hano, turabashaka cyane. Nk'ubu ngubu yaca hehe? Nk'ubu ngubu imbuga nkoranyambaga mukoresha ni hehe? Yareba kuri www Wisdom Schools bifatanye Wisdom Schools Rwanda akadomo.org, kwandikira ugasoma, cyangwa se ukanantelefona. Telefone yanjye ni 0788 47 84 69. Iri kuri WhatsApp 0788 47 84 69. Ushobora kumpamagara ndakwitaba rwose, ushobora kunyandikira kuri WhatsApp nkaguha ibikenewe, ushaka amafoto nkakoherereza. Ariko ikindi ugategura umwana akazakora n'akazamini. Iyo muzanye nkuko nabivuze, umwana aho yava ishuri ryose bavuyemo, n'abavuye mu Bwongereza no muri Amerika n'ahandi hose, n'abavuye Uganda, Kenya, Tanzania nabo turabafite, na Burundi turabafite hano, na Congo, bakora ikizamini kugira ngo tubone
umwana afite iki, ese turongeraho iki, turamushyira hehe kugira ngo tubone uburyo tumwubaka. Kuko nkuko nabivuze ashobora kuza avuga ati ngiye nshaka kujya mu wa gatanu kandi akwiye kujya mu wa kabiri primaire. Tumusubizamo kugira ngo tumwubake neza, azamuke ari umuntu usobanutse, azave amashuri abanza koko afite fondation yakubakiraho ibindi bintu byose yashaka kubakiraho, kandi inzu tishobore kugwa kuko ifite fondation ikomeye. Yes, ngayo nguko iyi ni Loud TV nanone nuko mumaze kuyimenyera muri benshi. Icyo twakwifuriza uyu munsi, uramutse uri umubyeyi ufite umwana wawe ushaka guha ireme rizima, mwandikisha hakiri kare muri Wisdom School kugira ngo abashe kugira content muri we kandi imujyana ku isoko mpuzamahanga. Loud TV The Silent Show nakagaruka, reka tugashimire ko mwakiriye ubusabe bwa The Silent Show. Murakoze cyane. Loud TV 250. The Silent Show.